Ese nimba ndu umuntu kanyaraye utajya se. Akanyaraye. Eh, ari igihuburu. Bitewe n'ubuzima aba yaraciyemo ngira ngo abo tubana mu kiganiro Psychology for Better Life tugenda tunabiganira. Bitewe n'ubuzima umuntu aba yaraciyemo. Hari gihe guseka bari ntacyo afite cyo guseka. Hari n'umuntu ni ababa ya mu maranga mutima y'nyine nyine urabyumva n'inkebyo bibazo umuntu aba yaragiye acamo. Ari nko gutambuka mu muhanda akibonera abantu bari kumwe barasetse. Yego. Akagenda imishiha ya mu manzi. Eh. Barasetse ngo barango barasetse. Ngumva ngiye isi ngo nta mishinyi. Uzwa ari umuntu wakubona usetse akagukoresha ikiganiro tugubwo ngo urasetse. Undi araseka iki? Cyangwa so akagira jalousie, akagira jalousie nyine hari abantu bagira jealousy. Abonye umuntu yishimye ari guseka, urasengura ari guseka. Uraraseka iki? Ngo bisubungwe kuri isinga ikintu gisigaje n'iki? Agapoe ka mbere karavuga ngo control your emotions. That's the first thing. Yuko turamaranga mutima yawe. Ni ibintu bifasha ndetse atari no muri relationship no mu kazi se cyangwa se no ku ishuri cyangwa se no muri famiye bisanzwe iyo ubundi yubasha gukontrola amarangamutima yawe ufite amahirwe se cyangwa ubufite ingufu zo gushobora kubana n'abantu. Hi guys, hi Rwanda, mumeze mute? Mumeze mute? I salute you all. Yes. Bamwita Miss Ruganze. Ayavuga. Muraho. Ako kantu ko kuvugira hano kasobanuye. Muraho. Muntu abishimiye cyane. Muraho. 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 Yes. Guys, twagarutse mu kiganiro cyacu Ruganze TV show ni kiganiro tubagezaho umunsi ku munsi hamwe n'uyu mwari mwiza cyane kurahisa ndeba ikijisho suri mwiza se barabihakanda batubwire muri comment uyu mwari murabona atari mwiza mwarubereye u Rwanda. Yego. See, how are you doing? I'm fine. You're fine. Nanjye meze neza, ndumva ntuje, ndumva mu mutima, ibintu ari amahoro. Isura mubona kuri kamera imeze neza, isura itari kuri kamera iri munsi gato y'iyi ngindi kubereka. Ndi kubisobanura nk'umu psychologist kubera ko rimwe na rimwe abantu bashobora kugira ngo isura tuba tuzanye kuri kamera niyisobanura abo turibo, ntago aba ari ibyo buriya. Kuri kamera uba ugomba guseka, hari igihe unababaye ariko ugaseka ku ngufu. Nimubona umuntu wabashije kutamwenyura kuri kamera mujye muvuga ati uko biri kose ashobora kuba harimo ikibazo, mumwandikire akanyenyeri, ashobora kuba yabuze inda yo kwishyura inzu. Nabonye filime Kiramani yakinnye nyine akina ari umutipe wo mucyaro ariko nyine wa muhungu utinya abakobwa yitwa Niyori akina na Nyambo nyine agakunda kuvuga ibintu ngo byagoranye. Ndabikunda. Hari igihe ibintu bigorana, hari igihe ibintu bigorana kandi akazi tuba dufite wenda ari ukugezaho amakuru nk'aya Abanyarwanda, ibintu nk'ibi by'ubuzima ku ruhande rumwe natwe biradufasha kubera ko tuba turi gukora of course, ariko nanone tuba turi gusohoza icyo Imana yadutumye. Baraya badutumyeho kugira ngo tubaganirize ku ngingo nk'izi ngizi hanyuma ibintu birusheho kumera neza cyane. Twagarutse rero Fiat. Twagarutse, we come back here kugira ngo turebere hamwe ingingo zigiye zitandukanye n'ubundi tugenda tuganiraho ingingo cyane cyane zibanda ku rukundo, ariko nanone tukagira n'izindi ngingo zijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe. Ibyo byose tugenda tubiganiraho, ni nayo mpamvu duhora tubabwira ngo munyamureka mukore subscribe kugira ngo umuryango waguke ndetse na video ibashe kugera ku muntu, kugira ngo ifi hari abantu batazi wenda akamaro ka subscribe bakagira ngo hari icyo tuzakira kindi. Umuntu wakoze subscribe uyu mugendekera gute ubundi ku biganiro nk'ibi? Umuntu wakoze subscribe ituma
ako tugishyiraho ikiganiro ako kanya bitari kugeraho yego kugira ngo ucyumve cyigishyushye bataraki jaragata ngo hataraza nibindi byiza byinshi hatarengeraho nibindi kugira ngo ucyumve bikiri mu maguru mashya akaho gatore mu akirikare yego guys rero topic wenda tuyihuse cyane pye turakoze cyane kubana nange muri iki kiganiro kugira ngo tujye kuganira kuri topic ishyushye cyane ishyushye cyane abadukurikiye baraza kubyumva baza kutwunganira muri comment the topic ivuga ikintu bita emotional intelligence ndaza kubanza nyisasire nyisobanure kugyanga abadukurikiye baze kubyumva neza to having a this dialogue abantu babasha kumva neza umundi emotional intelligence ni iki tubihuje n'ubuzima busanzwe ducamo bw'abakundana ubundi kubera iki mu rukundo haba hakenewemo icyo bita emotional intelligence ubundi emotional intelligence cyangwa se ubu bushobozi ntago ari ku bantu babiri gusa baba bukenewe nuvuga ngo kuva ku muntu umwe kugera aid kuri abo bantu babiri aid babana cyangwa se batabana ikintu bita emotional intelligence ni ikintu buri wese abakeneye of course yego ni ikintu buri wese abakeneye kugira ngo kuko ubundi emotion na amaranga mutima yeah amaranga mutima hanyuma nyine intelligence ni ubuhanga cyangwa se ubushobozi emotional intelligence rero ni ukugira ubushobozi bwo kugenzura kugaragaza no kugaragaza no kugenzura amaranga mutima yawe mu magambo make kandi mu buryo bwiza mu buryo butakubangamira ndetse cyangwa ngo babe bwanabangamira abandi ngerageje muri make kubisesengura muri ubwo buryo nuko nguko so why muri relationship biba bikeneye ko abantu bakundana bagira iki kintu hari icyo bifasha relationship ariko n'umuntu kugita icyari cyo bimufasha ngira ngo fiete ujya wumva abantu bavuga bati nashwanye na shiri wanjye ariko twananiwe kwikiranura cyangwa ngo shiri wanjye arafuha cyane cyangwa se ngo shiri wanjye ahora ntunganye cyane bintu nk'ibyo ibyo byumva iyo byumvishe bira bintu bifata gute ni iki wabivuga nabivuga hari gihe ushobora kugenda we mutima wawe no munekereza zawe uvuga ngo ngosheringa kunda ngo kunkritika nase yakunda kumbabaza kandi we atari byo yaragambiriye wewe abikora ni uburyo busanzwe ndamuni akumva ari nko kukuganiriza ari ukukwisanzuraho gusa nyine wowe kubera ko wenda udakunda toleranse bikakubabaza uvuze akantu ka toleranse cyangwa se gutebya ngira ngo tugenekereje twabuza nko gutebya buriya kugira ngo urukundo ruryohe gutebya biba bikenewe se twajya twatinga mu rukundo nk'abantu bari mu nama mpaka ntabwo ari byiza ko abantu bakundana bahora bari seriye mu biganiro byose bagira bakaba ko ari seriye n'akantu ko gutebya no kwisanzura naho kaba gakenewe kaba gakenewe nako n'akandi karungo n'akandi karungo ngira ngo twaranabibabwiye buriya abantu bakina cyangwa se baterana ubuse gutyo bituma nyine ubundi rukundo ni ikintu tuba dushaka ko gikura uriya kuri kuganza tuvuga muri ya nyito yacu nyine urukundo ruganze kugeza mutangiye gukundana kugeza igihe ida umwe muri mwapfuye cyangwa se mwese mukaba mwana ngira ngo nicyo kintu tujya tuvuga wenda cyiherezo y'ubuzima iyo rero umubasha gukina kwidagadura nk'abantu bakundana bibafasha gutuma iminsi yicuma mugafasha rwa rukundo mukaryoherwa narwo ari hatari ko sheri wanjye niba dutorera tuganira buri kantu kose nta nubwo namutinya ngo ngire ikibazo kandi mbona ko yambonera ubufasha cyangwa se we niba nabanyisanzuraho kandi abo nta cyo namufasha nabure kugira kuza kumbwira erega hari n'igihe aba atari ubufasha bw'amafaranga ariko akamfasha kubyiyumvisha no gushaka igisubizo cyangwa se akananganiriza nkagarura mudu kugira ngo nongere ndi freshinge neza ari nk'ikintu cyambabasha ari nk'ikintu cyakubabasha yego ariko we mutajya mutorera ibintu byose mba muri seriye muvuga do momeze nk'aba babatu rimwe na rimwe hari igihe mubura n'ukuntu mwinjira nyine ikiganiro kirabura ikiganiro kiri seriye ntago gitinda ntago gitinda baze rero abantu bazabana imyaka mirongo ingahe mirongo inani mirongo ingahe baba
batabasha kwisanzurana gutyo ku buryo navuga akantu kahita ubabara nyine ko gutebya ku buryo navuga akantu Eida kanasekeje akahita uvuga atari kubyo nibiki cyangwa se muri ngo kunyinisha undi uri kunyinisha kandi nyine mabiba bikenewe ko mukina yego wenda aho twari tubirimo mu buryo buri busange kuko nyine emotional intelligence n'ubushobozi bwo kubasha noneho gukontrola ibyo ngibyo nimba umuntu ashobora gutebya ntugire ikintu bifataho bo ashobora kubikora nk'ikintu cyakubabaza ariko umuntu wakujije cya kintu cyitwa emotional intelligence abasha kumenya ngo ese niki kimbabaza ubundi mu buzima ubundi niki kimbabaza niki kinshimisha ugasanga rero iyo uzi ubwo bushobozi bwawe bwo kumenya amarangamutima yawe no kuyagenzura kubana n'umuntu mukundana byagora wajye uvuga uti ahangaha wenda aka kantu karamabaye ariko se yaduza bigambiriye abivuze abishaka abivuze agamije kumbabaza ariko abivuze agamije kumbabaza ajye yanabivuga ko kabishaka ariko nyine atari kukubabaza yashakaga kugira ngo akwereke yego cyane birashoboka cyane utuntu tubiri tw'ingenzi wenda tuze kuduhuza n'ikiganiro tugana no ku musozo ngira ngo ntago turibuze kuvuga ibintu byinshi harimo ko gukuza iyo emotional intelligence ubwo buhanga bwo gukontrola amarangamutima no kuyamenya kubukuza rero ni ukubanza gusoba kwisobanukira undi kwimenya bimaze iki kwimenya uravuga uti ubundi ndi muntu ki babazwa n'iki nshimishwa n'iki ese ngira umujinya ryari ndakara ryari nshobora kurira bigenze gute nshobora guseka bigenze gute ese nimba ndi umuntu ukanyaraye utajya se akanyaraye ari igihe ubuntu bitewe n'ubuzima aba yaraciyemo ngira ngo abo tubana mu kiganiro psychology for better life tugenda tunabiganira bitewe n'ubuzima umuntu aba yaraciyemo hari igihe guseka aba ari ntacyo afite cyo guseka hari n'umuntu ababaya mu marangamutima ye nyine urabyumva nk'ibyo bibazo umuntu aba yaragiye acamo ari nko gutambuka mu muhanda akibonera abantu bari kumwe barasetse yego akagenda imishiha ya mu mazi mwese ngo barango barasetse ngumva ngiyi si ngo nta mishinyi uzwa ari umuntu wakubona usetse akagukoresha ikiganiro tugubwo ngo urasetse undi araseka iki cyangwa se akagira jalousi akagira jalousi nyine hari abantu bagira jalousi abonye umuntu yishimye ari guseka urasengura ari guseka uraraseka iki ngo bise ubundi ngo kuri iyi singa ikintu gisigaje ni iki of course wowe ufite ibibazo bituma nta kintu ubona ko kigushimishije ariko ntukanagire ntugakritike abantu bishimye ntanga kritika abantu bishimye kandi twakwibaza tute se ubundi ni kubera iki ari ngombwa kugira iki kintu bita emotional intelligence ubundi emotional intelligence nyine nk'uko twabibonye igufasha ibintu byinshi of course iyo umaze kumenya ko uri umuntu urakara vuba kubana n'umuntu ngira ngo bigoye iyo ubizi kurakara vuba nyine bigufasha kumenya uburyo ukaruma ayo marangamutima yo kurakara vuba igihe hari umuntu ukurakaje kandi urabizi mu rukundo fiyete ntiba byoroshye ni hasi hejuru rimwe na rimwe iyo ubizi kurakara vuba hari igihe nyine avuga nk'ikintu kumva cyakurakaje kugahita wigarura ugatekereza utari ko ndabizi ko ndakara vuba buri kintu cyari kikwiye kumbabaza yego ujya urakara narakara ni kikunda kukurakaza cyane yewe muri rashanishe kuko kiramangaye kibisha nk'inyoshere wanjye namubuze ahantu hose kuri koru meseji wata ndubwa ndavuga ati mana yanjye habe nta kintu kibi cyamubayeho wumva ufite ubwoba ayo rero ni amarangamutima y'ubwoba ubwo rero yakara umuti ndavuga ati ko biriya nta kibazo yagize naboneka aramenyesha that's good ubwo ni urugero rwiza rw'uburyo umuntu wabashije kumenya ko nyine okay ubu uri muri risike zo kurakara ku buryo yanaza mugatongana ubundi wari wagiye he kuki ku muntu utabasha kumenya ko afite ayo marangamutima y'ubwoba ahita amusunikira ku kurakara urumva kuko nyine nimba yabuze umuntu kuri call kuri message naza kumubona
tubundi kuki wakuyeho telefone watumye mangayika ubese eh usange ni ibintu bya rimwe na rimwe nawe nyirubwite nawe naba ari umuntu utabasha kugaruma amaranga mutima ye nawe yitazamuka hasi hejuru guys ngira ngo uhita wumva neza uburyo kikugira ikintu bita emotional intelligence ari ikintu kingenzi ikintu kingenzi cyane mu rukundo mu buzima bw'urukundo reka tu develop ikintu bita emotional intelligence muzakurikirane ibiganiro byacu kuri psychology for better life ndumva hari nibiganiro twakoze nagiye nkora bitandukanye bigaruka ku buryo ushobora gukuza ubwenge cyangwa se ubushobozi bwo kubasha kumenya no gukontrola amaranga mutima yawe muri general studies and communication skills yego kwari twize topic ivuga ngo conflict yego noneho hakazamo nyine what is conflict ya nyine bla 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 ariko hazamo ngo how to control how to handle job byose ni kimwe ya nyine uburyo bwo kugira bwo kwirinda conflict yego bwo kwirinda amakimbirane yego agapoe ka mbere karavuga ngo control your emotions that's the first thing yo kontrola amaranga mutima yawe ni ibintu bifasha ndetse atari no muri relationship ya nahandi no mu kazi se cyangwa se no ku ishuri cyangwa se no muri family bisanzwe yego iyo ubundi ubasha gukontrola amaranga mutima yawe ubufite amahirwe se cyangwa ubufite ingufu zo gushobora kubana n'abantu ubundi niyo key point kubasha gukontrola amaranga mutima kumenya kubana n'abantu mu bantu mubana rero harimo umuntu wa mbere umuntu mukundana ya umugabo wawe umukunzi wawe umugore wawe inshuti yawe ibyo byose ubasha kugenzura amaranga mutima yawe kugira iki kintu cya emotional intelligence burya ako kantu ko gukontrola amaranga mutima kari muri emotional intelligence ubwo rero umuntu ubasha gukontrola amaranga mutima ye binyuze mu kuyamenya n'utuntu tubiri kuyamenya no kuyakontrola ibintu bihita birushaho ngiye kuvuga gasitari ko kwishyura ariko umuntu uwo muntu niyumva nandakaye ntabwo ndi buvuge izina nyine umunyeshuri umwe yafashe sensor urabizi strength z'abanyeshuri afata sensor ayashyira ku mukandara agenda imbere ya mugenzi imana ngo uzajye ngo kugura ngo umukandara nawe ngo bakongeze gusenyiza ngo byagenze bite uwo bayeretse do umujinya wese uzamuka aramugendaho abasebera ari kumushaka amuhoye iki ngo yaje ngo kumuratishaho ngo amafaranga kandi ndera ari kubikora ari kutebyari ibintu bisanzwe natwe turaseka ariko we yasarakana cyane bibaho ngira ngo rero twasoreza hano ikiganiro cyacu Ruganze TV show kubera ko twavuga byinshi ariko ikiganiro cyo nakagaruka ngira ngo buri munsi bazajya bagenda bakurikirana bo gahunda ni yayindi rero mukore subscribe kugira ngo tujye tubana mu biganiro bitandukanye ndetse usangize n'abandi kugira ngo turusheho kwaguka ndabeshya fiye yes turabakunda cyane ikiganiro cyacu nakagaruka kora like nimba wadukunze hanyuma ubundi tubanane mu kindi kiganiro ciao bye.